Friend, mumeze mute? Uno munsi rero tukaba twagarutse, ngiye kukwereka ukuntu nawe wabasha kwishyiriramo, ubasha nawe kuba wakifungurira code. Nimvuga code, sinzi niba uri buyimenye. Ese ujya uhura n'ikibazo cyangwa imbogamizi y'ukuntu bajya kukohereza amafaranga bakabura ukuntu bayakoherereza bitewe n'ahantu uri? Muri ino video rero ngiye gukora ukuntu nawe wabasha kwifungurira code. Icyo ngusaba, niba utarakanda subscribe, uyikanda, hasigaye tujye tubana buri munsi. Twatangira nkwereka ukuntu nawe wabasha kubikora. Mbere na mbere, mbere yuko ujya gufungura code, uba ugomba kuba wabanje kureba ino video kugeza itangiye kugeza irangiye. Nimvuga kugeza itangiye kugeza irangiye, ni ukureba ino video kugira ngo hataza kugira imbogamizi uza guhura nayo, cyangwa ugasanga ufunze simukadi yawe mu buryo utazi cyangwa mu buryo utasobanukiwe neza. Mu buryo bwo kwiga, urabanza ukareba video ukayirangiza kugira ngo tubashe kuba twajyana 5 kuri 5. Rero uburyo uri bubigenze rero, twatangiye twebwe, ntabwo dutinda. Icyo ngusaba mbere na mbere, niba utarakanda subscribe kuri ino channel yacu, kuri uno muyoboro wa YouTube ariwo bita America TV, ndagusabye ngo uyikande, ahasigaye dutangire. Niba wamaze kuyikanda rero, hasigaye twatangiye. Nkwibutsa ko ugomba gukanda like, ugasharinga ino video kubanza kugira ngo ibashe kuba yabageraho. Mbere na mbere rero, urinjira ahantu handitse muri phone yawe hari uhamagarira, urahinjira. Numara kwinjira, ukanda *182*8*1, urabikanda rya wowe urikanda *180*8 gutya. Nushaka ubikande bimeze bitya turi kujyana. Nurangiza ubishyire kuri simukadi utarayifunguraho iyo code. Hari na ba bandi baba bafite code bibagiwe. Niba ufite code wibagiwe, nawe ngiye kukwereka ukuntu nawe wabasha kuyibuka. Mbo ukuntu uri bubigenze rero, dore ukundi kuntu uri bubigenze. Urabona ahantu handitse ngo code ya MoMo Pay, ishyura n'impamvu. None urahita ukanda hano handitse ngo, hano ngaho handitse ngo 3, iyandikishe nk'umucuruzi. Turi kugendana? Hano ngaho ubanze witegereze neza, utaza kwica ibintu. Urayifungura. Kwibutsa yuko nuzajya ubona ino video igufashije, ujye wibuka ukande like, muri comment ujye mutubazemo ikibazo. Ukuntu bimeze rero, ukigera hano urahita wikandira 1, urahita, ariko icyiza wenda, ariko icyiza ni uko wenda wahitamo nka, ariko reka duhitemo 1. Ushaka uhitemo 1 cyangwa uhitemo 2, ukora ibikoroheye. Noneho nugera hano ngaha, urahita ufata ushyiremo umubare wawe w'ibanga ukoresha kuri iyo simukadi. Reka nywushyiremo namwe muwibonera, ntacyo mbahisha. Ni 5. Ahasigaye wemeze gutya. Urabona ko batweretse ko code yacu ari iyihe? Batweretse ko code yacu ari 18154336. Urabona ko code yacu ya MoMo Pay twagize ute? Twayibonye. Icyo ukora kugira ngo utayibagirwe cyangwa utayibura, urakora hejuru umanure, ahasigaye ukora ikintu nakwita ngo nka screenshot. Numara gukora screenshot yawe, ikintu uri bukore, urahita utangira kuba wakikorera bya bintu byawe. Noneho rero igisigaye, ngiye kubakorera ukuntu nawe wabasha kwibuka code yawe. Code yawe ndabizi neza ko ushobora kuba warayibagiwe, ariko iyo video ngiye kuyibakorera, iraza gusohokana n'ino video n'ubundi turi kugendana, kugira ngo tubashe kuba twagenda, tubashe kuba twagira. Kwibutsa yuko ino video zizaza zigufasha, uzajya wibuka gukanda like, subscribe, kugira ngo tujye tubana buri munsi. Nababwiye ko nagarutse, ngiye kubakubita video buri saa sita, ndajya mbaha video 2. Turi kugendana? Niko ibintu bigiye kujya bihagaze. Ngiye kubereka udutrick twiza, utuntu twiza tubashe kubafasha. Wowe icyo ngusaba, ntugende utagiye mu mubare w'abadukurikirana buri munsi. Wibutsa ko igitekerezo cyawe kirakenewe. Kuri buri video yose dukoze haba hakeneye igitekerezo cyawe, yaba mu ko wabonye video, yaba mu kuntu ushaka video, yaba ndetse mu kintu wabonye utabonye neza, uratwandikira cyangwa ukaduhamagara. Ndibutsa ko umuntu udushaka by'umwihariko yareba nimero zacu kuri channel, asigaye akatuvugisha. No kuri buri video ziba ziriho. Asigaye tujya tubana buri munsi. Ciao ciao.